Oya, ntabwo ncika. Akomara ubundi wowe bite byawe? Nkubwire, nkubwize ukuri, mu bakecuru Reka nigende. Ntabwo, umva, ntabwo ncika. Ntabwo ntibibaho, ntabwo ncika na Erewe. rimwe, na rimwe, na rimwe, na rimwe. Nje kukugira inama, ubinyemerere. Niba ari wowe wamuteye iriya nda, njyewe ngire n'uburyo njyewe ngufasha. Nyine urumva hari ukuntu nyine twararyamye, ndamwegera nyine. Mwana wanjye, iyi minsi ishobora kuba ariyo ya nyuma yanjye kubaho kuri iyi si, ariko ikintu ngiye kugusaba ni kimwe. Ndagusabye uzaba umugabo kandi ushikame ku kuri, kuko ibintu ndi kuzira amanyanga. Mari, ibintu muhora mumpimbira ntabwo mbizi. Ubusirimu bwanjye niba bubababaza, kuba ntakuguriza amafaranga nk'uko ubishaka nibyo bituma wirirwa umparabika kandi ndi inyangamugayo. Ese undusha amafaranga? Undusha amafaranga y'umutungo umugabo yansigiye? Urawuruta wowe? Ejo bundi uje guteresha intanga nkanga kuzi guterera, byagenze bite? Ye, noneho wanze kuzitera izo nka zanjye, ujya kuyitera umwana wanjye. Gakwa. Komera, komera, Rujindi. Komera, komera. Biteze. Ni sawa. Nyine Rujindi pe, nk'umuntu w'umugabo mugenzi wanjye, njye ntabwo nifuza ko tuzadora tugirana amakimbirane buri munsi, sibyo? Ariko siko umuntu uri gucyabagozwa bite? Nyine si byo se nyine nshaka kukubwira. Wowe nuza kumva n'ibyabereye iwawe, ntangiriye se, abonye nari nciye iwawe agahita ashaka kunsumira nkirwanaho. Niyo mpamvu nkubwiye ngo nk'umuntu w'umugabo mugenzi wanjye, byose byatewe na Mariya. Byatewe na Mariya da. Kwa kundi nasigaye wowe nganira n'umugore wawe uburyo bagomba kwita ku bintu by'isuku n'isukura, Mariya yaje rero na za nzango ziwe, ashaka kunsumira ngo namutere umukobwa inda, kandi ari ibintu by'amanzaganya ntazi. Amfata mu ijosi. Kuki? Hasi hejuru da. Nanjye nirwanaho nk'umuntu w'umugabo, namurambitsemo rumwe da. Maze kumurambikamo nyine numva yashatse kugira birebire, niyo mpamvu ubonye nturutse aho mu nsina. Ni ukuvuga ngo ubwo wamukubitiye iwanjye? Ntabwo namukubise, njye nirwanyeho, namurambitsemo rumwe gusa. Ese nkubwiye ko namukubise? Aha ndumva bitoroshye ariko. Noneho aka ni akaga. Ahubwo wowe urumva turarinywera heza pe, tukiyunga njye nawe, tukajya tureka guhora dupfa ubusa, kuko uri umugabo mugenzi wanjye nubwo njye nkiri umuhungu. Kandi buriya ikindi kintu nanone, Rujindi, wari umuntu w'umugabo, uri hari ukuntu umuntu aza ashaka kukwinekesha, nawe ntukamutange amakuru. Biriya bavuga ngo ni ugutangira amakuru ku gihe, ni ukubabeshya. Ubuse baza kuza kukubaza ngo Gakwaya ari hehe, ngo yagize gutya yirwanyeho ari kumwe n'umugore, ukantanga. Nta kibazo reka. Biriya twita gutangira amakuru ku gihe, buriya ntabwo aricyo tuba dushatse kuvuga. Biriya ni ukurushya iminsi. Ariko se ko ugiye washaka kuntanga buriya ngo Reka, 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 ntabwo bizi. Kiriya ni igitsure cya kiyobozi. Nibakubaza ibyabaye, reka da, urenzeho. Nibyo. Ubabwire ko utabizi. Nibyo rwose. Yewe, sabwo rero turi busubire. Ariko nyine nawe ubwo umenye ubwenge. Yego ye, sawa sawa sawa. Arararararara, akabagabo b'ibigoryi kweli, ngo gutangira amakuru ngo si ingenzi gute se? Ahubwo reka nze noneho agiye mwereke ko nyatangire kugiye noneho vuba cyane. Umva rero Mukandori, ibibereye aho urabibonye. Reba ukuntu Gakwaya ngize, sibyo? Ntubibonye? Nabibonye. Ntabwo ubonye urushya nkubise? Ni ukwihangana. Ntabwo ubibona? Nabibonye, ni ukuri. Warangiza ngo ni umuyobozi. Ese Umuntu nabonye ari utinyuka umuyobozi. umukecuru nkanjye akanyubaka akangubita urushyi, ubwo yarimo aragushuka ngo uzaza kwereka imbabazi. Imbabazi zihe? Uriya ko ari inyamurya abantu. Izo mbabazi atagiriye umwana wanjye yateye inda, arazigirira wowe mugore wa Rushindiri, aranagutesha urugo rwawe wa mugore we. Ariko Mari, wasanga nyamara Gakwaya arengana. Biriya bintu byose muri kumushinja ari ukumubeshyera. Ntabwo niyumvisha ukuntu umuntu w'umuyobozi nk'uriya utanga inama yahindukira akaba ari we uhemukira umwana. Mbese ndagirira imbabazi abatazingirira? Ubu se washatse Rujindiri utavuga ati: "Ni umugabo nshatse"? Ibyo gukorera ntubibona? Ntukambwire ngo umbwire na Rujindira angeze aha. Kandi nkubwire rero, wa mugore we, nkugire inama: ujye ugerageza ujye mu kagoroba k'ababyeyi, wumvishije, baze bakugira inama, sibyo? Ko haba hari n'abagabo n'abagore bagakemura ibibazo byawe mu nama, sibyo? Nese buriya Rujindiri bamushyira ku murongo? Yajya ku murongo, none uzabigenza ute? Ahubwo se buri wazamuta nkigendera. Oya, ntabwo ari wo muti. Nawe akwiriye kuganirizwa. Maze Gakwaya yaje hano aramuganiriza, aramutuka, uninde se? Umva, nta Uzamuganiriza? nama za Gakwaya. Gakwaya iyo yakugira inama, Gakwaya uza gutera abana b'abantu amadakaritse yose yayogogoje, atangiye no kuza kugushuka uri umugore w'umugabo, ukambwira ngo Gakwaya azakugira iyo nama? Wa mugore we! Kandi yambwiye ko azanyereka imbabazi. Yo, ariko ufite imyaka ingahe? Aha ni myinshi. None se hari umuntu ujya kurongorwa adakuze? Hangiza ngo Gakwaya azakwereka imbabazi. Imbabazi Urujindiro atakweretse ari umugabo wawe, Gakwaya utera abana b'impinja inda, niwe uzakwereka imbabazi? Rujindiri si imbabazi yazigira, yirirwa asokoza ubwanwa, inzara inyicira ahangaha ndeba. Gakwaya ni umuyobozi rega, yangira inama. Uzagenda kwereka imbabazi nyine. Mukando! Mukandori! Ariko uri mu biki? Nakwita. Nabyumvise. Bari hano. Mwiriwe. Navana nkusiganye nande? Na muyobozi. Nta muyobozi. Ubu sintu mwiriwemo sinabyimenyera. Ha, ibyabera hano byose nabimenye. Ageza no kungira mu buriri. Ariko se muyobozi yigize ajya mu buriri ko twari twicaye hariya? Are! Uragira ngo uzure akaboze? Navana nkubwiye ngo iki ko turi bubisubiremo ngeze aha. Ibyabera hano byose nabimenye. Mugeze no gukubita Mariya. Ibyamubayeho sinabimenye. Aha ni muri stade bigira za kungufu. Nese Mariya ko yaje agasanga ndimo ndaganira na muyobozi, bagatangira bagatongana, bagahita banarwana, njyewe ibyo bintu ndabizi? Okay. Hari uruhare nagizemo? Baza kurwanira iwanjye, hano ni mu kibuga bigira kungufu. Reka nkubwire, abana nabyaye ndabazi, nimba ari n'inda yaguteye uyijyanane nayo, urumva? Ako kajagari kano singashaka. Numvise bavuga ngo ninza nkukubita ngo uzajya ugenda. Siko bavuze? N'ibindi mwakoze ntazi, n'ibyo nzi. Noneho rero ndagira ngo ugende aho bakubwiye, urumva? Ikindi cya kabiri, ntabwo uri bwongere kunyinjirira mu nzu. Nese hari undi mugabo nashatse atari wowe? Genda ushaka undi. Undi se unyoherezaho ni uwuhe? Gakwaya. Ariko uzajya unyicisha inzara, nurangiza unataha uze untuka. Uretse nkwereke, genda. Ariko si ubwo ngubwo koko? None se koko ubwo uranyirukana koko? Si ibi wazanye gana nabyo. Ariko si ubwo Toka, toka, toka! Ariko si ubwo wambabariye? Toka! Wambabariye. Ayibobo. Uzanigendere, uzanyifuza. Reka genda. Uzanigendere, uzanyifuza. Ariko se Mukando, Karame muyobo. ko nkubonye ibikuba bikankuka? Aha muyobozi, ibintu byambayeho, urabona cyagiye uvuye mu rugo, Yego. nagiye kubona mbona wa mugabo araje, Rujindiri wanjye. Abaraje arantuka, arambwira ngo ibintu twari turimo ngo byose ngo yabimenye, ngo twagiye ngo no mu buriri, sinakubwira ibintu byinshi, ngo nimba ngo banteye ngo n'amadangu ninyajyane ngo kwa Abagabo Gakwaya. b'ibigoryi badatekereza. Rujindiri nyakujindijwa n'iminsi, abona hari iwe naryama. Iriya ngegera ubundi, ariko ubundi reka nkubaze, ubundi wowe wabonaga na Rujindiri uri utekereza? Ubonye niyo tuba twanaryamye akanabivuga twanaryamye. Numva ahubwo iryo uvuze rikantaka umutima. Nyine ubwo ni nayo mpamvu mpise mvuga ngo mpite nizira, kuko cyagihe bari bambwiye ngo niyongera kunkubita ngo nzahite nza ngo nyine ngo uzajya ngo Nkwereke kunyihera imbabazi. ngo imbabazi. Nanjye rero mpise nza. Ndashaka ukana ahubwo ntiwumva. Mwajya mureba abagabo ariko. Ese uko nari ntarakubona. Rujindiri uriya ntiyakumenyera urukweto rwiza. Rujindiri uriya kandi nanone buriya ntabwo yakumenyera irasiyo nziza. Buriya ntubona iyo aba ari umugabo wihagazeho, aba niba yaranagushyize mu nzu nk'iyi, kandi urabona iyi nzu yanjye muri aka gace. Urabona neza nanakunze. Hanyuma rero mfite igitekerezo, urambwira niba ari inyamibwa. Ngwino ube wibereye hano nyine, nako waje uba wibereye hano, sibyo? Ariko nta bintu byo gusohoka, ngo nyine uzajya uguma hano nkwiteho. Nta bintu byo gucaracara, ahubwo nta muntu wakubonye uza hano ukata muri izi nce. Ndumva nta muntu wambonye. Ntakubonye. Keretse cya gihungu cyo kwa Feredina, nicyo nabonye hirya yanjye, ariko ntabwo cyambonye. Kirana nimugoroba mbona kitareba. Nahise wabona nitambikira mu rutoki wabona ndizi. kitanakubonye. Ntabwo cyambonye. Kandi ikindi rero pe, uri mwiza. Reba umugore w'umusirimu erega ntabwo ubundi ukwiye kuba hano. Koko se ndi mwiza? Ahubwo iyizire nkwereke. Iyizire. Ndishimye cyane. Ubundi ureke umugabo w'umusenzi ukunda gukurwa. Nanjye nzahita mwanga burundu. Bityo. Ariko wowe ninde unkomangira urugi nkaho twafata? We bite ko unkomangira urugi nkaho wagira ngo twafatanije kuyubaka? Ndashaka umugore wanjye uri muri iyi nzu. Uje kureba iki? Umugore wanjye. Umugore wese aba hano. Ese ubundi izo nkweto wambaye ni izanyu? Inkweto se ni mu maduka, twese ntituhaha? We rererere kurya nta Avana rwa serera, vira ku rugi wana, vira ku rugi. Se ubundi umugore wawe niteka we ukeka ko nacyuye cyangwa n'urushinge? Ahubwo fungura. Ariko ibi ni iki noneho? Fungura, ndava hano mujyanye. Ngo muri abayobozi bahehe? Umva nkubwire Rujindi, mvira mu rugo, mvira mu rugo. Mutwara abana, ndashaka kumureba muri iyi nzu. Nakubajije ngo ni urushinge nagiye kugura mu iduka cyangwa nitekawe natahanye? Banza ukuremo izo nkweto kwanza. Zande? Twese Kuramo ko izo nkweto. Twese ko duhahira hamwe. Kuramo izo nkweto. Tujyana vavana rwa serera mu rugo. Ubundi urambaza, nyamara ndahuruza abaturage wanteye. Nanjye nza n'ubuyobozi. Uretse nze nkwereke nawe. Ehe, reka nkubwire rero. Umbwire, umbwire. Uru rugi genda rukuraho. Vira mu rugo, vira mu rugo. Umugore wanjye, umugore wanjye. Vira mu rugo, gira vuba. Nanjye ndarukuraho umugore wanjye. Zirekura. Ntabwo nabyemera, ntabwo nabyemera. Nyamara abaturage babi. Reka nkubwire. Uramvira mu rugo. Umugore wanjye uramumva nanjye, urumva? Uramvira mu rugo. Ntaho Kandi mva. ndagukubita wa mugabo. Ntaho mva ariko. Rujindi, ndagukubita. Abana banjye dore ukuntu Rujindi, ndagukubita. ubagize imfubyi. Sohokera mu rugo. Ndarukuraho uru rugi. Sohoka. Ntabwo mva. Vuba. Ntabwo mva. Gira nsohokera mu rugo. Ntabwo mva. Vira mu rugo. Ntabwo mva. Vira. Hano, vira mu rugo, icwa n'agahinda n'amacuho. Tuwagapfa. Ukora ukanura gusa, ugenda rutagataga wagira ngo rwarwaye imite. Jyana, jyana. Umva nkubwire sha. Jyana gatete. Umva nkubwire, uzibeshye nongera nkubone mu rugo rwanjye ngo uje gushaka umugore wawe. Abana banjye bapfakaje sha. Ubundi ikikubwira umugabo mbwa. Avugira hirya, ongera usunuke hano nkwereke. Itu uragateterwa, urakabura uko wigira, agapfa gusa. Uragahinda wanturi. Agasuzuguro ugira ugakurayo. Fata ibyaha, fata. Si kubimeza, ujya gukora iki? Bishyira abagabo baguteye aha ni iwanjye, reka ahubwo singaruke ngo gusange. Ntase urabona ndi bugende? Njye ntabwo bindeba aho ujya, njyewe urabona bindeba. Mwana wanjye, nubwo nagutwise nabishaka cyangwa nabiteguye, ariko sinigeze nkwanga. Niyo mpamvu ntashobora kukwica cyangwa ngira ukundi, ahubwo mfashe umwanzuro kugira ngo ubone ko nagukundaga, ko twajyana, kuko nta kindi nshobora gukora kitari iki ngiki. Nagukundaga. None se waje kuryama mu rutoki? None aha niho wabonye uburiri, niho wa mugabo wawe ari? Kibaba we, mana yanjye we, ibi ni ibiki? Niyo mureka koko koko, amusemba iwande we, kibaba we, mbega ibibazo! Iri ni ikosora, nanjye nkaba umuhamya. Divayi Ikosora nicyo kinyobwa cyonyine hano mu Rwanda dusangamo tangawizi, thé romarin, umucyayicyayi n'izindi produits zirinda zikanavura amibe, ndetse bikanatera imbaraga umubiri wacu. Mwizu yaza kudusanga aho dukorera i Nyabugogo, mu nyubako nshyashya y'Inkundamahoro Modern Market, aharebana na Ewasa. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri nimero 0788891261 cyangwa 0728891261. Divayi Ikosora, nshaka kugutwara bifite ishingiro pe. Aha nimukore subscribe kuri Inkindi Drama kugira ngo twihishe Abanyarwanda kandi tubwire abana bacu b'iterambere. Ejo ejo bundi tuzaba turi kumwe kugira ngo nibuze murebe ukuntu twateza imbere u Rwanda. Ba wacha wacha.